Murakaza neza nanone kumuyoboro bamenyesha ibyo mutazuka yo tubyo mwibagiwe. Ariko murakaza neza by'umwihariko muri uyu mwanya mwiza w'inkuru ikora ku mutima. Ni umwanya tubageza inkuru zuje ubuhanga, umurava, kwiyemeza no gukomera, zikabakangurira kwimenya no kuvumbura umuhamagaro wa buri wese muri twe. Inkuru y'uyu munsi iragaruka ku kwigira, kwishakamo ibisubizo no kuba umusemburo w'impinduka nziza mu muryango mugari w'abantu. Ni inkuru y'abasore babiri David na John bigaga muri kaminuza ya Harvard, bakaza kubona ubukene bukabije abantu bo mu Buhinde bakomeje kwivurugutamo, umwe akabibona nk'inkuru yo kubara, undi akabibona amahirwe y'ubukire, bikanamuviramo gushinga uruganda rukora inkweto ahita b'umukire. Iyi nkuru yakomeje gukora ku mitima ya benshi kandi turizera ko nawe itari bugusiga kugusanze. Twebwe turi inkwarane. Ni ku gicamunsi kimwe, izuba ryabaye ryinshi cyane ku mihanda ya Bombay, aho ni mu Buhinde. Umwuka waho washyushye cyane, ivumbi naryo ryabaye ryinshi bitavugwa. Muri uru rujya n'uruza rw'abantu banyuranyuranamo, harimo abasore babiri b'inshuti, David na John, bari baje gusura iki gihugu cy'Ubuhinde ku nshuro yabo ya mbere baturutse muri kaminuza ya Harvard muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nk'uko byumvikana, imitima yabo ntiyari yorohewe no kubona ubukene bukabije burangwa muri ako gace. Nibwo David yahagararaga gato mu buryo butunguranye, amaso ye yatumbiriye amagana n'amagana y'abantu bagenda batambaye inkweto. Azunguza umutwe ubona rwose ko atabyumva neza, nibwo yahindukiriraga inshuti ye John, ijwi rye ryuzuyemo uruvange rw'umubabaro n'amatsiko menshi. Ndebera bari abantu John, ndebera abantu bagenda batambaye inkweto n'ukuri. Urabona ibi bintu bitababaje? Ni gute ibihumbi n'ibihumbi by'abantu babaho ubuzima bumeze gutya wana? Ubu nta kintu twabikoraho muvandi. Niko yahise abwira inshuti ye John. John yazunguje umutwe yemera, ariko ibitekerezo bye byari ahandi. John ati, yego David, birababaje pe, ntabwo rwose nzibagirwa ibyo mbonye. Rwose ngomba kuzabwira inshuti zanjye n'abo mu muryango wanjye ibi bintu mbonye hano. Wabasha kwiyumvisha imyitwarire y'abo basore babiri n'uburyo itandukanye? Babonye ibintu bimwe ariko mu ndorerwamo zitandukanye. Umwe ashishikajwe n'inkuru azabwira ab'iwabo. David we ku rundi ruhande cyane yababajwe n'ibyo abonye, kandi ubu yamaze kubona amahirwe y'umurimo n'amahirwe yo gutanga umusaruro we ku nyoko muntu ibabaye. Nyamara mugenzi we ashishikajwe no kubarira inkuru abazasanga iwabo. Nibwo David abwiye John ati, John, ubanza utumva neza icyo nshaka kukubwira. Hano hari abantu bakeneye inkweto. Urabona dutangije business ikora inkweto zidahenze tutazicururiza hano tukunguka. Ibyo bintu byateye John ubwoba, maze akanura David cyane. Niko kumubwira ati, David, ndakeka hari uri kurota. Wibagiye se ko tukiri abanyeshuri tukaba nta mafaranga cyangwa ubunararibonye twibitseho bwadushoboza gukora business, by'umwihariko mu gihugu cy'amahanga kitari icyacu tutamenyereye. Reka tubanze turangize amasomo yacu tubone impamyabumenyi, maze tuzatekereza ibyo nyuma. David yumvise atabyumva, bikomeza kwigarura intekerezo ze mu bihe byose byakurikiyeho. Ubwo bari basuye kuri hoteli aho bari bacumbitse, ibitekerezo byakomeje kwibasira ubwonko bwa David. Ntiyongeye kuryama, ahubwo yafashe icyemezo cyo kurayandika imbata y'umushinga we ijoro ryose. Yahereye ku bikorwa byo gukorera inkweto muri Amerika, kugeza ku bikorwa byo kuzigeza ku isoko mu Buhinde. Ingamba n'amayera arabinonosora bishyira ku rupapuro. Mu gitondo kare cyane yazindutse ajya ku cyumba John araramo ati, John, ndebereye imbata y'umushinga wanyu. Tugomba gutangiza kampani izajya ikora inkweto za plastike zizwi nka bodaboda. Iyi kampani yacu izajya ikorera muri Amerika, tuzicururize hano mu Buhinde. Namaze kubona ko hano hari isoko rihambaye, kandi rero tukaba tunafasha aba baturage ba hano. Aya rwose ni amahirwe atagomba kuducika. John we ubwo yarebaga kuri urwo rupapuro, niko yakomezaga kuzunguza umutwe agaragaza ko atemeranywa n'ibyanditsweho. Nibwo yateruye ati, umva musore, nkunda cyane umuhate wawe, ariko ibi bintu rwose nta shingiro bifite. Dukwiriye kubanza kwerekeza umuhate wacu wose ku masomo yacu tukibikaho izo mpamyabumenyi. Kaminuza ya Harvard ni itike nziza yatugeza ku butsinzi twifuza mu buzima bwacu muvandi. Nibwo David wari wamaze kwihebera uwo mushinga cyane agize ati, oya rwose John, niteguye rwose gukora uyu mushinga uko byamera kose. Birumvikana, nshobora guhirwa nkunguka cyangwa se ngahomba,
ariko nyine nicyo bita gufata risk. Ubwo bari bagarutse wabo muri Amerika, ishyaka ryakomeje kuba ryinshi mu mutima wa David, gusa akomeza guhana imbogamizi ikomeye kuko nta gishoro yari yibitseho. Nibwo yafashe icyemezo cyo kugurisha ibintu byose yari afite birimo imodoka ye n'utundi tuntu twose. Kuva ubwo kandi yahise ahagarika gusubira kuri kaminuza, ahubwo umwanya n'umwete byo byose abyerekeza kuri business ye. Yafashe igihe kinini yerekeza umutima we kukunoza imbata y'umushinga we. Amanywa nijoro akora ubushakashatsi ku miterere y'isoko, abaguzi, abakeba, ibiciro n'ibindi. Kera kabaye rero, umusore wacu David yatangiye kwegera mbanki ngo amuhinguzanye. Yumvaga ko imbata y'umushinga yakoze inoze, ko atazabura banki imuhinguzanye. Gusa ntibyagenze neza kuko banki eshatu yegereye bwa mbere zose zamuteye ishoti. Imwe yamubwiye ko nta bunararibonye mubonana bwakora bene iyo business, kandi ko nta n'abantu agaragaza bafite ubunararibonye bwo gukora business ikagenda neza. Indi banki yamubwiye ko itaha umuntu amafaranga ushaka gukora bene ubwo bucuruzi bwambukiranya imipaka bugana mu bihugu bidakize. Bagaragaje ko nta cyizere kigaragara uwo mushinga utanga ko wagera ku ntego. Na presentation y'ubwayo ngo ntiyari inoze rwose. Ibi byababaje David cyane, ariko ntibyamuca intege. Nibwo yigira inama yo gushaka umujyanama w'inzobere mu bya business, hanyuma akanashaka itsinda ry'abantu bashobora kumva icyo gitekerezo no gukorana nawe. Hari umugabo w'inshuti ya se wari inzobere cyane muri bene ibyo bintu. David yafashe telefone amusaba umwanya, umugabo aramwemerera. Igihe cyo guhura cyarageze, David ajya kumureba yitwaje imbata y'umushinga we. Nibwo amubariye inkuru yose y'uko byose byatangiye, uko byagenze naho bigeze. Umujyanama yamwemereye kumubera umujyanama koko nk'uko yari yabisabye. Gusa ku rundi ruhande, David yegereye se amubwira igitekerezo afite, amusaba ko amafaranga bamwishyuriraga kuri kaminuza bayamuha kikora business. Ise ntiyabikozwaga, ndetse n'umuryango wa David nawo ntiwabyumvaga. Ntiwumvaga ukuntu umwana wabo aretse ishuri ryiza akajya muri business yambukiranya imipaka nta bunararibonye afite. Byarajujuye, ariko David akomeza kumaramaza. Ku rundi ruhande, John we yakomeje amasomo ye muri kaminuza ya Harvard, kandi yahoraga yumva ko inshuti ye David yakoze ikosa rikomeye ryo kureka amasomo. Ibintu yumvaga bizamugiraho ingaruka zikomeye mu gihe kizaza. Hari umunsi bagiranye ikiganiro, ari nacyo cyabaye cya nyuma kuri iyo ngingo. Ubwo John yabwiraga David ati, "David, rwose inshuti yanjye ndabona uri kwangiza ahazaza hawe. Ibi bintu utekereza ntibishobora gukora. Ibintu si uko bikora rwose. Byakabaye byiza ugarutse kuri kaminuza ukiga, ukabanza kwibikaho impamyabumenyi yawe, ukazajya mu bya business nyuma." David ati, "Oya rwose nshuti yanjye John, namaze kumaramaza kandi ngomba gukora ibyo umutima wanjye umbwira gukora, ngakurikira umuhamagaro wanjye." Hari undi munsi rero David yagiye kuri banki agenda igitima kidiha, afite ubwoba ariko buvanze n'icyizere. Umuyobozi mukuru wa banki yamuteze amatwi yitonze, yumva neza ko uwo mushinga ufite icyizere cyo kunguka, ariko ntibigarukire mu bukungu bw'amafaranga gusa, ahubwo ukanazamura imibereho myiza y'abaturage. Yiyumviye David avuga ashize amanga ati, "Ntabwo turi hano dusaba inguzanyo rwose, turi hano mu rwego rwo kubaha amabwiriza yo gutanga umusanzu wanyu mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Turi kubacira inzira ibageza ku gushora imari ahantu hazabashoboza kuzana impinduka mu buzima bw'abantu." Haciyeho akanya katari gato, umuyobozi mukuru wa banki mu binyamuneza neza byinshi amwenyura yaratuye ati, "Njye ntunguwe cyane n'umurava ufite ibi bintu hamwe n'icyerekezo gisobanutse tugaragarije. Nta buryo rwose twakuma inguzanyo ushaka." Ntibyatinze amafaranga yamugezeho. David ashinga uruganda rwa mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nk'uko byumvikana, iminsi ya mbere yari yuzuyemo uruvange n'uruhererekane rw'ibibazo n'ibigeragezo. Yagombaga guhangana no kwihanganira ibibazo bigendanye n'inzego zimwe na zimwe zitinze ibikorwa, kuba imico itandukanye, ibigendanye no kugura ibikoresho no kubicunga nabyo ntibyari bimworoheye. Abakozi babanje kugira ugushidikanya mu bihe bya mbere, ariko kwiyemeza no kumaramaza kwa David kugenda kubigarurira imitima. Yakundaga kubabwira ati, "Iyi ni intangiriro gusa bavandimwe. Tugomba gukora cyane kuko akazi kari imbere yacu n'amahirwe agendana nako ni byinshi cyane." Gahoro gahoro business yatangiye kuzamuka, agafaranga gatangira kwinjira. Batangiye bakora inkweto nke,
bagakora inkweto zoroheje ariko kandi zishobora kuramba. Ntibyatinze rero inkuru zitangira gukwirakwira hirya no hino, abantu batangira kwisuka bagura inkweto. Uko business yakuraga niko n'akamaro bagiriraga abaturage nako karushagaho kwiyongera. Batangiye kongera umubare w'abakozi baturutse mu duce bakoreragamo twose, bakabaha imishahara ishimishije bituma ubuzima bwabo butera imbere. Nyamara none ntibyatinze habaho ihungabana ry'ubukungu rikomeye, ibicuruzwa bitangira kugabanuka. Igihe ndetse cyarageze bisanga bari ku rwego rwo kurwana no gutuma business ikomeza gukora ntigwe burundu. Byari bigeze aho rukomeye. Nibwo umunsi umwe David yabwiye umujyanama wati: "Bigaragara ko tugeze habi. Nta mafaranga ahagije ari kwinjira muri business. Ibi bikomeje gutya nta gihe kinini cyashira business yacu idafunze imiryango." Umujyanama we yaramusubije ati: "Ntabwo ukwiriye gucika intege musore wanjye David. Aho twavuye niho kure, ahubwo ubu ni igihe kiza cyo kongera twiga amayeri mashya agendanye n'ibihe turimo. Kandi bimwe mu byo tugomba gukora ni ugukora amoko atandukanye y'ibicuruzwa. Ibi bibaho cyane muri business, gusa icyo biba bisaba ni ukwihuza n'ibihe dushyiraho ingamba nshya." Ubwo nibwo batangiye gukora amoko atandukanye y'inkweto, ndetse banatangira kuzikwirakwiza mu yandi masoko mpuzamahanga. Ibi nabyo ntibyatinze gutanga umusaruro ufatika, batangiye gusinyana amasezerano y'imikoranire n'ibindi bigo, bituma business yongera gushinga imizi. Ibintu byarongeye bijya ku murongo, ariko kandi hadaciye kabiri ikindi kigeragezo nacyo kiba kikubisemo. Cyari gishingiye ku mukiriya muri business yari wadutse ku isoko. Yaje nk'ikimanuka. Afite ibiciro biri hasi cyane, bituma yigarurira abakiriya benshi. Ibi ntibyorohe David, niko kubwira umujyanama w'ukuntu ibintu byifashe, maze nawe amugira inama yo kwibanda ku hantu bafite imbaraga cyane. Yamugiriye inama yo gukomeza gukora inkweto nziza zifite uburambe, nanone bagakomeza guteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Ati: "Reka nanone twongere tunonosore ubwiza bw'inkweto zacu n'uburyo bwo kuzigeza ku bakiriya." Nibwo bahise batangira ikimeze nk'ubukangurambaga bwo kugaragaza ubudasa bw'inkweto zabo n'uburyo zizafasha mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Ibi nabyo byagize akamaro cyane, bituma abakiriya biyongera cyane, ibicuruzwa ari byinshi cyane. Nyuma y'ibyo bihe bikomeye by'akazi kenshi, umusaruro waje kwigaragaza. Iki kigo cy'ubucuruzi cyabaye ikigo cya mbere kinini mu bigo bikora inkweto muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, n'izina ryabo riba izina ryubashywe cyane ku rwego mpuzamahanga. Cyari igihe rero cyo kwagurira ibikorwa mu bindi bihugu, bashinga inganda zikora bene izo nkweto mu bihugu byinshi biri mu nzira y'amajyambere, ari nako batanga akazi kenshi ndetse banazamura ibyiciro by'imibereho myiza y'abaturage muri ibyo bihugu. Ibi byanejeje David cyane, yumva umutima we uranyuzwe rwose. Iteka iyo yabitekerezagaho yaribwiraga ati: "Nibyo rwose twarabikoze, twahinduye inzozi impamo." Ku rundi ruhande, inshuti ye John yarangije muri kaminuza, itahana impamyabumenyi nziza cyane. Yakurikiye inzira isanzwe benshi banyuramo, kandi rwose yumvaga ko ariyo nzira yonyine igeza abantu ku butsinzi. Gusa yatunguwe kandi atangazwa n'ibyo David yagezeho muri iyo myaka. Yabwiye David ati: "Simbasha kwiyumvisha David ukuntu wubatse ikigo gipima amamiliyari y'amadolari muri iyi myaka mike. Ni gute wageze kuri ibi bintu David?" David yarasetse yibuka neza uko byose byatangiye mu rugendo rw'ubutembere bombi bagiriye mu Buhinde, bakabona ibintu bimwe ariko mu buryo bibiri butandukanye cyane. Nibwo yabwiye John ati: "John, ntabwo rwari urugendo rworoshye. Icyo nakoze gusa ni ukwizera mu cyerekezo cyanjye n'umutima wanjye wose. Niyemeje bidasubirwaho gutanga ibyo mfite byose kugira ngo ibi bigerweho. Narakoze cyane, nirinda ikintu cyose cyatuma ncika intege nkabivamo, n'igihe rwose byagaragaraga nk'ibidashoboka narakomeje ndahatana kugeza bikunze." John yabaye nk'uwicujije impamvu atafatanije nawe, ariko nanone aterwa ishema n'ibyo inshuti ye yagezeho. Ati: "Ndabyumva muvandimwe David, kandi rwose ndisegura ko ntagufashije mu ntangiriro y'ibi byose. Nari nshishikajwe cyane n'amasomo yanjye pe." David yahise amubwira ati: "Nari rarenga nshuti yanjye John, ibyo gukora byo ni byinshi, kandi rwose numva nkeneye umuntu ufite ubumenyi nk'ubwo ufite ngo afashe kuzamura ibi bintu ku rundi rwego. Amahirwe ari imbere yacu ni menshi, kandi rwose arasaba umufatanyabikorwa wizeye." John yarishimye cyane abwira inshuti ye ati: "Ntewe ishema n'ibyo David, kandi kuri iyi nshuro
niteguye gukora igikenewe cyose ngo tuzamure ibi bintu ku rundi rwego. Reka dufatanye guhindura ubuzima bwa benshi rwose. Turabashimiye cyane kubana natwe muri urugendo rwa David na John. Iyi nkuru yadusigiye amasomo menshi cyane, ariko twabahitiyemo atanu y'ingenzi. Isomo rya mbere ni ukureba ibirenze ibibazo gusa. Inkuru ya David na John atwigisha kureba amahirwe y'ubukire aho abandi babona ibibazo gusa. Burya umuntu ufite imyumvire ireba kure abasha guhindura ibigeragezo n'ibizazane mu ibuye rikomeye ry'ubutsinzi. Isomo rya kabiri ni imbaraga zidasanzwe z'igenamigambi risobanutse. Igenamigambi n'imbata y'umushinga ya David yagize uruhare rukomeye mu gutuma abona inguzanyo ya banki, ndetse igenda inamuyobora mu bikorwa intambwe ku ntambwe mu rwego rwo kugera ku ntego iyo ari yo yose. Isomo rya gatatu ni iry'ubushabitsi no kwiyemeza kumara amaja. Uburyo David yiyemeje kugurisha ibyo yari atunze byose agahara ishuri ryiza bigaragaza umurava udasanzwe. Burya ubushabitsi ntibusigana no kwiyemeza rimwe na rimwe gushobora no kuganisha mu bihombo. Bisaba rero kwiyemeza gusohoka mu bushyuhe umuntu aba aryamyemo akajya guhangana n'ibibazo n'ibizazana aba agomba guhura nabyo mu nzira. Isomo rya kane ni ugukora ibintu bizamura imibereho y'inyokomuntu. Imiterere y'ubushabitsi bwa David ntiyari yo kwinjiza amafaranga gusa, ahubwo yari yo kuzamura imibereho y'inyokomuntu muri rusange. Burya rero ubutsinzi bwa nyabwo buri mu kuzamura imibereho y'abandi ari na kuzamura iyawe biciye mu kurema agaciro gashya. Isomo rya gatanu ni ukudacika intege no guhora ugerageza inzira zitandukanye. Hatitaye ku bigeragezo, ibibazo n'ibizazane by'uruhererekano uhura nabyo, uba ugomba guhora uri umuntu udacika intege kandi ugerageza inzira nyinshi, ukagundira izitanga umusaruro, izidakora nazo ukazitera umugongo. Burya ubushobozi bwo kuvumbura uburyo bushya bwo gukoramo ibintu mu bihe by'ibizazane ni urufunguzo rw'ubutsinzi mu bushabitsi. Iyi nkuru ya David na John iratwibutsa ko kugira icyerekezo gisobanutse, gukora igenamigambi risobanutse, kudacika intege byadushoboza kugeza kure byinshi kandi bihambaye. Mwakoze cyane kubana natwe muri iyi nkuru ikora ku mutima. Niba kandi ya none yagukoze ku mutima, nawe gira uwo ukora ku mutima uyumusangiza nk'uko natwe tuyigusangije. Ibyo bikoze bidukora ku mutima bigatuma dukora byinshi bikora benshi ku mutima. Nimuze dufatanye gufungura ubushobozi buturimo, twubaka ahazaza harangwa n'ubwigenge mu by'imitungo. Naho utaka kandi mukomeze kuzirikana ko urufunguzo rufungura ubushobozi mwibitse hari ubumenyi. Niyo mpamvu tubamenyesha ibyo mutazi tukabibutsa ibyo mwibagiwe. Uko mutwumva turi mu bandi.